Sportifi ndetse yewe n'abari bari kuri live kuri YouTube muri makurikira no mukino turashimira equipe technique ngari yose adufasha kugira ngo no mukino bagereho gatano kuri gatano katwashimira rero turefurize gukomeza kunogerwa no gatatu muze ndetse n'ubworoba mwiza ukomeza kunogerwa na gahunda za Magic Sportifi ikikombe cy'amahoro muri weekend kiragaruka imikino myiza kugitangaza makuru kiza ciao ciao bye bye
barinze kujya kubakorera protection abashinzwe umutekano iyi ni match yavuta ni kuvuta match ya magasa match twabonye uko jabare baravuga ati cyari nabona maraso tatagi karita bigoranye birangye nubundi ari gufatana mwishingu birangye ari gufatana mwishingu ahubwo uwitwa byiringiro nibisasa ibye akurikira abantu bara kugera muri vestiaire akurikire rwose uwitwa byiringiro kugeza muri vestiaire abaherekeze kuko ikitwa ishingu ewe ga mbega match ya magasa mbega match yo muriro ikiri kwera kishaka riri hagati y'ikipe cy'Kiyovu n'ikipe y'ikipe APR amakipe yombi uno mwaka yifuza igikombe abafana ari ab'ikipe APR bose bati bu abo barwa bu abasifuzi ariko umusifuzi icyo yemeje kiba ari icyo ngicyo kabirange rero amakipe agabanye amanota igitego kimwe kuri kimwe igitego cya kwitonda arebaga ku batoba 23 n'igitego cya fraud war ku batoba 73 n'icyo gitarukanyije ano ma ekipe yombi mugiye rero ihuyeho cyarangiye ekipe ya Rayon Sport itsinze Bukura Victory Sport ibitego 3-2 guko rero uko umukino urangiye ndetse n'imikino yombi ya kimwe cya kabiri imikino ibanza APR Kiyovu Sport kimwe kuri kimwe hanyuma ihuye Mukura 2 Rayon Sport itsinda ibitego 3 nyamara Mukura yaratagiye neza atsinze ibitego bya 2 hanyuma rero tubabwire ko muri weekend ni imikino yo kwishyuza izaba ya kimwe cya kabiri kuwa gatandatu ku isaha 9 kuri Kigali Press Stadium Rayon Sport izabakira Bukura Victory Sport hanyuma bukeye bwaho tariki 14 kuri Kigali Press Stadium ikipe ya Kiyovu Sport nayo ikaba izakira ikipe ya APR uko rero uko imikino yombi igenze Olivier reka gushimira ndetse rero kwifuriza umugoroba mwiza urakoze cyane mugaragu nanjye reka nkwifuriza umugoroba mwiza reka